Twongeye kuba ikaze mwese mukomeza gukurikira gahunda za Buhuru Boy Entertainment. Amazina y'umuntu tugiye kugarukaho kuri uyu munsi bamwita Carlos Ray Norris. Uyu nguyu yamenyekanye cyane muri filime nka Delta Force, Missing in Action, Way of the Dragon. Iyi ngiyi yayikinanye na Bruce Lee, akina Expendable 2 n'izindi filime zigiye zitandukanye. Uyu nguyu yamenyekanye cyane ku isi ku izina rya Chuck Norris. Uretse kuba yari umukinnyi wa filime, yabaye kandi n'igihangange. Norris yari umusirikare akaba n'umuhanga mu mikino njyarugamba igiye itandukanye. Reka turebere hamwe noneho amateka y'ubuzima bwe ku buryo burambuye. Iki ngiki ni icyegeranyo mwateguriwe kandi mugiye kugezwaho nanjye Olivier Harerimana cyangwa se Buhuru Boy. Kanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu byinshi bigiye bitandukanye. Chuck Norris yavutse ku itariki 10 Werurwe hari mu mwaka w'igihumbi 1940. Avukira muri Lyon, ni hariya muri leta ya Oklahoma, ni muri leta zunze ubumwe za Amerika. Avuka kuri papa we umubyara witwa Norris. Uyu nguyu yari umukanishi, akaba yaranatwaraga n'amakamyo, ndetse na nyina akaba yaritwaga Wilma. Akaba yari afite ibisekuruza by'Ubwongereza, Ecosse, Pays de Galles ndetse n'Ubudage. Kwitwa Carlos Norris, ibi ngibi byaturutse ku minister papa wiwe yakundaga witwaga Carlos Berry. Chuck Norris afite abavandimwe babiri aribo Wyland, uyu nguyu yitabye Imana, ndetse na Aaron Norris nawe ukina filime hariya muri leta zunze ubumwe za Amerika. Ababyeyi ba Chuck Norris batandukanye igihe yari afite imyaka 16 gusa y'amavuko, aho yahise akomeza kubana na nyina we umubyara ndetse n'abarumuna be babiri. Chuck Norris yakundaga kuvuga ko mu bwana bwe yagiraga isoni nyinshi cyane, ngo nta mukino n'umwe yari azi gukina, ndetse no mu ishuri yari umuswa ku rwego rwo hejuru, ku buryo nawe ubwe ngo yari atazi neza icyo yifuza kuzaba ahazaza. Ahagana mu mwaka w'igihumbi 1958, ahanga yari amaze kugira imyaka 18 y'amavuko, Chuck Norris yinjiye mu gisirikare cya leta zunze ubumwe za Amerika. Hano yahise ajya gutorezwa mu gihugu cya Korea y'Epfo, akaba ari naho yakuye izina rya Chuck, ndetse akaba yaratangiye kuhitoreza n'umukino njyarugamba wa Tang Soo Do. Akaba yarahavanye umukandara w'umukara muri uyu mukino, ndetse bituma ahimba umukino we bwite ku giti cye, umukino yaje kwita Chan Kak Do. Amaze gusoza imyitozo ya gisirikare, yagarutse muri leta zunze ubumwe za Amerika, aho yakomeje gukora nk'ingabo yo mu kirere. Mu mwaka w'igihumbi 1962, Chuck Norris yasezeye mu gisirikare, ahubwo ahita ashinga ishuri ryigisha umukino njyarugamba wa karate, aho yabashije kwigisha abantu batandukanye harimo nka Steve MC Queen, hakaza Chad MC Queen, hakaza Bobby Barker, hakaza Prince Laprisey, hakaza Donny Osmond ndetse na Mary Osmond. Chuck Norris yakomeje kuzamuka cyane mu mikino ya karate, ariko mu marushanwa yajyagamo yaratsindwaga cyane. Aha twavuga nk'imikino 2 yatsinzwe na Joe Lewis ndetse na Allen Steen, ndetse n'imikino 3 ya karate ku rwego rw'isi yatsinzwemo na Tony Tulenas. Ahagana mu mwaka w'igihumbi 1967, Chuck Norris yakomeje kwitoza cyane uyu mukino, ku buryo noneho yatangiye gutsinda amarushanwa mpuzamahanga agiye atandukanye. Nko mu mwaka w'igihumbi 1968, Chuck Norris yatsinzwe umukino wa 10. Uyu nguyu ukaba ari nawo mukino wa nyuma yakinnye mu marushanwa yatsinzwemo na Luis Delgado. Mu mwaka w'igihumbi 1990, Chuck Norris yanditse amateka akomeye cyane ku isi, ubwo yahabwaga dani ya 8 mu mukino wa karate Kondu. Akaba yari we muntu wa mbere ukomoka muri leta zunze ubumwe za Amerika waciye akagahigo. Ibi ngibi bikaba byaratumye mu mwaka w'igihumbi 1999 ashyirwa mu ngoro ndangamurage y'abakinnyi b'imikino njyarugamba, ndetse no mu mwaka w'ibihumbi 2000 yaje gutwara igihembo cy'umuntu w'indashyikirwa mu buzima bwose, agirwa n'intwari y'iyi mikino. Nyuma yo kugaragaza ubuhanga mu mikino njyarugamba ndetse no kuba yaritoje igisirikare, Chuck Norris yabizanye no muri sinema, aho yabikomereje cyane, ndetse bimuviramo umusaruro ufatika muri filime z'intambara zigiye zitandukanye harimo nka Delta Force, Missing in Action n'izindi zigiye zitandukanye.
ahagana mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu n'icyenda. Uyu mugabo nibwo yatangiye gukina filime, aho yatangiriye kuri filime bita The Working Clay. Iyi ngiyi yayikinye mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda, mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi. Mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi kandi murumuna we witwa Wayland nawe wari umusirikare mu gisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yaje kurasirwa mu ntambara yo muri Vietnam. Ibi ngibi byatumye akora filime yaje kwita Missing in Action mu rwego rwo kwitura murumuna we. Ikaba ari filime yakunzwe cyane hirya no hino ku isi ku migabane igiye itandukanye. Kuri Long Beach ubwo bari mu myiyereko y'imikino njyarugamba, Chuck Norris yaje kuhahurira n'ikindi gihangange gikomoka mu Bushinwa bita Bruce Lee. Maze ahagana mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na kabiri, uguhura kw'aba bombi baje kubibyaza umusaruro. Nyuma yaho baza gukina filime baje kwita Way of the Dragon. Iyi filime nayo yarakunzwe cyane bitagira ingano, iza gukundwa hirya no hino ku isi, yarakunzwe cyane ku kigero cyo hejuru. Chuck Norris na Bruce Lee icyo wamenya nuko baje gukina filime bita Way of the Dragon. Chuck Norris yakomeje gukina filime nyinshi cyane zagiye zikundwa cyane, harimo nka Delta Force. Iyi ngiyi yayikinnye mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na gatandatu, aza gukina Delta Force kabiri. Iyi ngiyi yasohotse mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo icyenda, ndetse n'iyo yaje kwita The President Man. Igice cya mbere n'icya kabiri aza gukina Expendable, aza gukina na Expendable kabiri. Izi ngizi zose zikaba zaramenyekanye cyane ndetse zikamugira umukinyi wubashwe cyane i Hollywood, hariya muri Hollywood, aho abantu benshi bamugereranya na Sylvester Stallone. Uyu nguyu yamenyekanye ku kazina ka Rambo biturutse ku musobanuzi wacu Imana imuhe iruhuko ridashira bamwita Yanga cyangwa se Nkusi Thomas, ndetse bakanamugereranya na Arnold Schwarzenegger uzwi nka Commando. Kugeza ubu ngubu kandi Chuck Norris yari amaze gukina filime zigera kuri 36 kandi zose zarakunzwe cyane. Chuck Norris yahimbye umukino njyarugamba we bwite yaje kwita Shan Kudu, ariko ubuhanga buwurimo bushingiye ku mukino wa Tang Sudu. Uyu nguyu yaje kuyigira muri umukino yigiye muri Korea y'Epfo, ndetse kandi akaba yaranavanzemo n'utundi tuntu yagiye akura mu mikino yindi yize ku ruhande, imikino igiye itandukanye. Ni ukuvuga ngo yagiye avangamo n'utundi tuntu. Mu bijyanye n'urukundo, Chuck Norris yashakanye n'uwitwa Diane Holechek. Ahangaha hari mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'umunane, maze ahagana mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na gatatu baza kubyara umwana wabo wa mbere baje kwita Mike. Mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na kane, Chuck Norris yabyaye umwana we wa kabiri, aza kumubyarana n'uwitwa Dina, ariko ahangaha hari ku wundi mugore. Noneho mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na gatanu aza kubyara undi mwana wa kabiri w'umuhungu, aza kumwita Eric, ariko uyu nguyu we yamubyaranye na wa mugore we wa mbere bitaga Diane Holechek. Gusa cyababaje abantu benshi ni uko nyuma y'imyaka 30, ahangaha hari mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani n'umunane, Chuck Norris n'umugore we Holechek baje gutandukana. Mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'umunane, Chuck Norris yaje gushakana n'undi mugore bita Jenna O'Kelly. Chuck Norris yarushaga uyu mugore imyaka 23. Ahangaha hari mu mwaka w'ibihumbi 2001. Baje kubyarana abana babiri b'impanga z'abakobwa, harimo witwa Dakota Alan Norris ndetse na Danielle Kelly Norris. Kugeza ubu ngubu Chuck Norris twavuga ko afite abuzukuru 9.
Chuck Norris n'umugore we wa kabiri n'abana be b'impanga ubwo bari bitabiriye iyerekanwa rya filime Expendable 2. Ahangaha hari mu mwaka w'ibihumbi 2012. Chuck Norris n'umugore we baje kwitabira launching ya Expendable 2 muri 2012. Mu bijyanye n'imyizerere, Chuck Norris ni umukristu. Yagiye yandika ibitabo binyuranye byigisha ijambo ry'Imana nka Justice Riders, ndetse kandi yagiye agaragara mu mashusho kuri za televiziyo zigiye zitandukanye yamamaza igitabo cya Bibiliya cyangwa se Bible, ndetse kandi akanayobora n'amasengesho mu bigo bigiye bitandukanye by'amashuri. Chuck Norris ni umwe mu bantu bubashywe cyane, haba mu gisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mu mikino njyarugamba, muri sinema ndetse no mu iyobokamana. Yagiye ahabwa ibihembo bigiye bitandukanye, ndetse ahabwa n'amashimwe y'icyubahiro hirya no hino ku isi, ariko by'umwihariko akaba afite amashimwe menshi mu mikino njyarugamba. Kuri ubu ngubu icyo wamenya ni uko uyu mukinnyi w'icyamamare muri sinema, umukinnyi w'icyamamare muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Chuck Norris, uyu nguyu wamamaye cyane muri filime z'imirwano zigiye zitandukanye, harimo nka za Missing in Action, Delta Force n'izindi zigiye zitandukanye. Icyo wamenya ni uko uyu nguyu yaje kwitaba Imana mu mwaka w'ibihumbi 2026 afite imyaka 86, yitaba Imana azize uburwayi. Amakuru y'urupfu rwe yemejwe n'umuryango we. Umuryango we wavuze ko yitabye Imana mu gitondo cyo kuwa gatanu, hari tariki 20 Werurwe mu mwaka w'ibihumbi 2026. Yari kumwe n'abagize umuryango we aho yari arwariye, kandi ngo yitabye Imana atuje azize uburwayi. Umuryango we wavuze ko yabayeho ubuzima bushingiye ku kwizera, intego n'urukundo rwinshi yakundaga abo mu muryango we ndetse n'inshuti ze n'abafana be muri rusange. Anasiga ashimwa n'abatari bake ku isi kubera uruhare runini yagize mu myidagaduro n'imyitozo y'imirwano igiye itandukanye. Icyo wamenya ni uko Chuck Norris yasize umugore we bita Jenna O'Clery n'abana 5 ndetse n'abuzukuru 9. Gusa kuri ubu ngubu abakunzi be ku isi ku migabane igiye itandukanye bakomeje kumwibuka nk'umwe mu bagize uruhare rukomeye mu kumenyekanisha filime z'imirwano ku rwego mpuzamahanga. Reka dukomeze tumwifurize iruhuko ridashira kubera ko yaduhaye ibyo yagombaga kuduha. So reka tube dusoreje ahangaha nge mwabanye muri iki cyegeranyo. Nitwa Olivier Harerimana cyangwa se Buhuru Boy, kandi subscribe hano kuri Buhuru Boy Entertainment kugira ngo buri munsi tujye tubana mu biganiro byacu bigiye bitandukanye. Niba iki cyegeranyo wagikunze, kandi like, ukore share, subscribe na comment kugira ngo buri munsi tujye tubana mu biganiro byacu bigiye bitandukanye.